Buriya ko byakomeje kwanga mwana, ubu ngubu urabona twakomeza muri ibi bintu tukazabivamo mwana? Waretse tukajya gushaka akazi koko? Ah, akazi se? Eh. Akazi se shahu, basigaye bakora abana shahu abakire. Ejo bundi njye ku mukire, njye kumusaba akazi, ambwira ngo akazi kabaye expired sha. Kumva abakire b'iyi minsi sinzi ibintu byigize. Cyane nkubona nahuye nawe ejo bundi ati utuzi naranguye twarashize. Ibyo nyine uri kumva twaragumye. Ahubwo reka tugende turebe umukire ubikora, uri kumva? Anda turabizi muri bice dutuyemo ntabwo twabura umukire rwose wajya gutya akatwifashira, akaduha akazi, natwe tukiberaho mwana. Se karitsiye yacu umuntu ubona wagira impuhwe koko? Nyine turagerageza, ariko nta kundi mwana. Mbese ibi bintu urabona byazavamo mwana? Maze imyaka 6 nisozereje Uri kumva? ishuri. Boxer yanjye yaracitse, ubu nsigaye mfite box imwe. Uri kumva? Jesus is Lord. Yayindi nadodesheje mushipiringi. Ubu ndabizi wowe ubu wabunuje, nimba nanjye mfite iyacitse mwana, ubwo wowe wabunuje. Naba ntabunuje se nkambara umukara? Reka tumanuke, reka ture, ntabwo turi bubure, ariko mwana umukire mwana uratugirira neza. Nareba Imana. Dore umuntu ntiyabuze nawe kugura agapfukamunwa, ubu polisi idufashe ni muri stade. Ariko ubundi ntago yigeze izara. Reka tumanuke wogosha izi nzira bakunda kwitemberezamo. Sha ewana kabisa, afite udukaruvate twa bosi turambereye, n'iyi shati ya bosi irambereye. Si ubundi hanze ndebe. Ngomba kuzambara. Bosi ajya yambara imwe nkabona ntaberewe, ariko genda aberewe nambaye ebyiri. Iyi ngiyi ayambara ku wa gatandatu agiye mu bukwe, iyi ngiyi akayambara iyo agiye mu busabane. Hasi ubundi waza kuzifura mvuye kwahira. Ko reka mbanze ndebe ko naba mberewe. Zibosi asanganye igikapu cye yanyica yarimeneramo. Ariko reka mbe nyishyize hano ndi wowe nkimesa nimva kwahira. Hagarara neza utagwa. Sha, sha. Gerageza. No, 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 no. Nzaharanira kuba nk'abandi, icyiza cyose nzakigera aho hageze. Ariko nawe ugira ibitekerezo. Urasa umukire mwana. What? Ndiwe sha, ndiwe. None ntabwo twibeshye? Keka ntabwo mwibeshye, ndiwe. Ibyo biziriko nk'iby'ihene. Jesus. Izi ni karuvati. Izi ni karuvati zerekana umukire wakize. Ni umukire rwose. Meze bite se sha basore? Akazi rwose bose. None ubwo mu kazi kose murumva mwashobora akahe kazi? Bose ngenda kora, nshobora guteka, uri kumva, nkajya kuvoma, uri kumva, nzi guteka imvange, uri kumva. Ibintu byose ubundi ngenda bikora neza kandi ewana ngenda akora cyane boss rwose. Nagutekeye imvange yanjye iriho agashyimbo n'akarayi n'inyama, byose bivanze n'ubunyobwa, ewana ibintu Jesus. biba bimeze neza. Wowe se? Njyewe akazi nashobora, bose najya mbyinduka mu gitondo nkwibutsa kwambara agapfukamunwa. Hey. Ibyo nkabiguhembera? Nese rega boss, rega akazi karabuze. Njyewe boss mfite akazi kenshi nagufasha. Njyewe najya nkubyutsa nkakwibutsa kwambara agapfukamunwa. What? Najya nkutwaza agapfukamunwa. Jesus. Namara guhisha nkitamika nawe nkagutamika. Sikabaye. Ibyo nkabiguhembera? Funke. Erega boss, mubabare rwose, n'ubundi bampaye transfer yo kujya Indera. Jesus. Indera hamwe habasazi mu mutwe. Boss, niyo mba nkora kugira ndebe ko nabona itike yo kugera Indara. What? Urumva ko atazi no kuvuga Indera, ari kuvuga ngo Indara. Mu mutwe byaranze. Oh shit. Rwose boss byaranze, umva ngo Mu mutwe birajegera yego. Ko Ko boss utanyima akazi kubera ibi ngibi rwose. Wagakora? Nagakora rwose. Gusa ufite ibyangombwa? Ndabifite boss. Nabikwereka. Jesus. Aka kantu se ni agaki kampereza? Boss, ni icyangombwa kinyemerera kurya kuri iyi si rwose. Eh? Kinyemerera kurya. Ariko boss ndabona igikapu cyawe kimeze nkanjye mu mutwe, kirava kirava. Oya, None se boss, kubitsa agafoke k'abandi? Ndagira ngo ndi kumurinda, urabizi nawe, ndi kumurinda. Kurya se uri kumurinda? Oya, ndi Kurya se? kumurinda polisi. Nese yagenda n'icyuma? Erega iyo niyo ndangamuntu ye. Jesus. Niyo ndangamuntu yanjye ya mbere. Ufite n'ibindi? Ufite n'ibindi? Reka turebe. Iyi diplôme. Iyi ni certificat y'aho nakoze. Iyi ni indanganjiji. Sinakubwiye ko afite indangamuntu eshanu zimwemerera kuba umusazi? Hey. Yararwaye. Hayemi. Byaranze mu mutwe. Uyu nguyu agomba kuzajya arya gusa no kunywa. Umva, akazi ndakabahaye. Bose urakaduhaye? Ibyangombwa ubwo ndibaza nta kindi. Nta kindi. Ese boss, Ntabwo waduha avance ngo tube tuguze udupfukamunwa? Full time! Mwe mugiye, muzaze ejo. Nta kibazo, Boss, boss. harya ngo ufite inka? Nari nibagiwe akazi muzajya mukora. Ni ukuvuga ngo wowe uzajya ukoropa, uteke, wahirire inka, unazikukire, Jesu! unaziborose. Yesu! Ingurube hariya mu kiraro ebyiri. Nziborose? Unaziborose, zifite Colgate yazo. Ase boss, umuntu w'umugabo yaborose inka n'ingurube koko? Jesu! Ubwo se nta nubwo zananduma kweli? Ntabwo zizakuruma, nikakunanira nzakwirukana nza n'undi uzabibasha. Ariko umuntu w'umugabo uborosa ingurube n'inka koko, nta kibazo. Ariko boss, nta mafaranga. Uzabikora? Yego. Urabyemeye? Yego. Akazi ndakaguhaye. Wowe ikintu uzajya ukora, nzajya mba ndyamye uze unkomangire. Wowe uri kunyumva? Ni ukuvuga saa 12 za mu gitondo ugomba kujya unkomangira. Yesu, nose boss, njyewe hafi mbyukira rwose, singiye kubeshya, mbyuka ibiryo bihiye. Hey! Ubwo ushatse kuvuga ko ubyuka saa 6? The what? Cyane rwose boss, mbese nkubeshya? Ubwo iki, saa 6 si ubwo ngubwo waba waraje kurya rero no kuryama gusa? Sinakubwiye ko Yewe. nshoboye kugutamika no kwitamika Umva, rwose, sakona boss. Akazi kanjye gapanze nakakwemereye, nikakunanira nzakwirukana nza n'undi. Nakubwiye ngo akazi kanjye saa 12 za mu gitondo ugomba kunkomangira, agapfukamunwa ukagafura, ukwankomangira nkaza nkabyuka nkajya muri salon nkanywa icyayi nkarya nawe ukarya. Nikakunanira nzakwirukana. Ahubwo mugende. Ah boss, urakoze. Wese. Yego. Usanze ntabwo waduha ka avance tugure udupfukamunwa, dore tuhuye na polisi yacu dutwara muri stade. Avance rwose. Avance ntayo, mugende, mugende, mugende. Boss, bye basi, polisi itazaba dusanga hano. Sawa. Akazi turakabonye. Bya biraha ndabimara mu Rwanda, bya biraha, yewe. Sha, buriya ndabahamije, buriya bibwiye ko mbahaye akazi. Byaranze, byaranze. Yo. Ye, muye na boss wawe hariya. Yasinze, ari kugenda yigwa ko mu muhanda. Oh, wagira ngo yamize icupa, none icupa riramukata, niyo mpamvu yaje yarakaye. Ubwo wasanga inzoga yanyweye yamizemo n'icupa. Jesu! Uretse nkwereke, uretse nkwereke. Ndetse kukuyemo imyenda. Iyi myenda ni iya boss wa Kicucu, yayinsigiye ngo nze kuyifura n'izi karuvati. Arakwica we, nturaye kabisa, arakwishe. None se wabonye afite gahunda yo kuza none? Wewe. Iki gikapu kinjyanire mu gikari. No. Akazi. Box eshanu ndazibonye none. Oya, noneho ya ipantaro yanjye yagize iki? Jesu! Mana yanjye. None boss, The what? habaye iki? Boss ni Jesu! Boss se. Nose ya shati washyize, boss? Shati se, shati, shati Ese se. bya biziriko by'ihene by'ubururu n'umutuku bigiye? Ahubwo ntabwiye ko ugiye kugendera. Ndi umusazi, ngiye kugendera njye. None se itike yatugeze aho turi babiri ni yangahe? Nawe ushaka kugendera? Tukajyana. Ni 5 gusa. Jesu! Run.